Ntabwo ari ibintu byabaye mu ijoro ryaki cyangwa se kuri uno munsi, hashize iminsi bibaye. Ni igitaramo cyo bita DJ Toxxyk yari yise Toxxyk Experience, cyari kirimo abahanzi batandukanye, nubwo bita Bruce Melody, umuhanzi wasaga nk'aho ari we mukuru muri kiriya gitaramo, atabashije kuririmba gusa. Ariko ibyo ntabwo ari byo ngira ngo twigarukireho. Ndagira ngo tugaruke ku byabereye hariya ku Gisenyi. Uwabashije kuhagera, uwabonye iyo videwo ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, cyangwa se umuntu wabashije kubona n'ayo mafoto, cyangwa se n'uwari uhibereye ku giti cye, ibiri kugenda bituruka muri abo bantu bose batandukanye ni ibintu utabona uburyo usobanura, ni ibintu bisa ukwabyo, ni ibintu benshi bakomeje kwibaza bati: "Ese koko byaba byarabaye, cyangwa se ni ugukabya, cyangwa se ni ukugira ngo izo nkuru baziryoshye gusa?" Ariko ukuri guhari ko ni uko tugendeye kuri izo videwo twabonye, nk'uko mwakomeje kuzibona, ni ukuri gusa. Ariko kugira ngo bino bintu bize gukomera ndetse n'abantu bakomeze gutangara ndetse no kumirwa bitewe n'ibyahabereye, hari umukobwa bita Ange Celine Luck, ni umwe mu bakobwa akurikiranwa cyane ku rubuga bita Snapchat. Yagize atyo uno munsi ati: "Mureke tuganire ku byabereye hariya ku Gisenyi, ku byatubaye nk'abantu twahagiye." Ndetse buri wese agenda avuga ubutumwa n'uburyo yahabonye, cyangwa se ibyamubayeho, cyangwa se ibyo yabonye gusa. Ariko nk'uko uri kugenda ubibona muri ayo mashusho, ayo mafoto ari kugenda ahita, izo message izo zanditswe n'abantu bose ari bari hariya ku Gisenyi, nk'uko uri kugenda uzibona, ibyo byose uri kugenda usoma, ndagira ngo ugende uzisoma gake gake witonze, nawe ugende wirebera ibyahabereye gusa. Ariko abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, nyuma yo kubona ubwo butumwa bwagiye bwandikwa n'abantu babashije kuba bigereye hariya ku Gisenyi bari bahari, ibyo bari kuvuga ni ibindi bindi, ni ibintu bikomeye cyane gusa. Ariko no muri iyi video tugiye kubana mu minota mike, ndaza kugusigiramo ubutumwa bwa bamwe na bamwe bagiye batanga ku bantu bari bari hariya ku Gisenyi, ababashije kubona ayo mavideo, abahigereye ku giti cyabo, ndetse n'abazi byinshi.